Mumudugudu wa Ryabita na kagari ka Gahinga umurenge wa Gacurabwenge njya karere ka Kamonyi hafi n'ibiro by'aka karere niho haparitse kamyo ifite ibirango by'igihugu cya Tanzania ndetse ipakiye amabuye abatuye n'abakorera hafi nahi ikamyo iparitse ntibahamya neza igihe hamaze gusa bahuriza kuba yarahaparitswe kuwaho yari yapfiriye gusanga imyaka irenze itatu iparitse aha ndetse nta nuwatinyuka kuyikoraho n'indiri ya mayibobo zose ubuza harara wese yirarira muri iyi kamyo yari nzima igenda gake ariko sibye ko bayideprashije baraza bayishyiranga kuva ubwo nta makuru barayivugaho nta bazingi tuzingi zava hano gushya yameze ibihuru wagira ngo ni mu gihuru igihuru imbere ya karere urareba kirabangana iyi kamyo kuba natangira ubumotari nayisanze iparitsa kandi urabona ipakiye ibintu bitarisa bidasa neza kubgayo mu marembo ya karere igitero rujije abaturage nuko ngo bikekwa ko hatinyu bayikoraho kubwo gutinya amarozi y'abatanzania kuko ngo hari nabagerageje kuyibaho ibyuma ariko bakabigarura ari nabyo abaturage baheraho bavuga ko kubitavanwa imbere y'ibiro by'akarere ka Kamonyi harimo no gutinya amarozi nubwo nta gihamye ifatika batanga byashobora ko wenda bashobora ko batinya amarozi kwa umuntu umbwiye ngo n'umuntu kuye ikintu ahita kigarura iyi modoka yari y'abatanzania mu Tanzania ni mu bantu bose barabatinya abatanzania kuko ugize ikintu cyitwara rwose no gupfa wapfa barayitinye cyane rwose Kuki bayitinya nyine? Igituma bayitinya ni uwo mutanzania kuko ukozeho wese. Undi aramubwira ati mutanzania arakurogesha arakwicura ararupfura aratoraguye amashashi. Ubwo n'uwo bitinyutse wese akagira icyo akora. Ntago kigaragara muri karitsiye tuba tuvuga ati wa muntu yarasaze. Ntabwo ari amakabyankuru. Hari umuhungu wigize ngo niwe bayisigiye. Wewe yakuyemo amabatiri arayajyana. Ariko kuba abantu bavuga ati nahari rwose yarasaze nta buzima afite abantu baraza bakavuga ko ngo babohereje ngo bayikoreho bakabeshya nyine kujya bayiryamo amaboro ariko bakayagarura nyuma bakayagarura pe gusa barimo abacuruzi n'abafite ibikorwa by'iyi kamyo iparitse bahuriza ku kubikomeje kubateza ibihombo ndetse idasize no guteza umwanda yakingiriza amaduka ya hano umwanda ya ibangamiye n'abagenda muri iyo nzira urabona ko igabanyutse kubera iparitsemo ntabwo abacara ku muhanda babasha kubona ko hano hari ibikorwa bihakorerwa kandi dukeneye abakiriya icyo bahurizaho nuko iyi kamyo yavanwa aha mu marembo y'ibiro by'akarere ka Kamonyi cyane ko ikomeje kubateza umwanda kandi barimakaje gushyira imbere Kamonyi ikeye bibaye ngombwa mukadukorera ubuvugizi leta yagikuranga ikakijyana mu magaraji cyangwa bakareba abantu bajya kurujugunya ndubona abacuruzi dore hano hepfo ni amabotiki urareba rero kiri imbere y'amabotiki kiba kibangamiye nyine abacuruzi ku buryo umuguzi se yajya kwinjira hariya nta mbega urareba kirabangamye kiri imbere y'amabotiki biragaragara iramutse havuye byaba ari byiza hakakorerwa nariya masuku urabona ko hari ibyasi byinshi Dr. Nahayo Silver yobora karere ka Kamonyi avuga ko ibyo gutinya amarozi atari byo ndetse bari gukorana na polisi y'igihugu kugira ngo iyikamye ikurwa hari ku murongo wa telefoni nibyo koko iri imbere y'akarere ariko wenda abaturage kuvuga ko abantu batigeze bagira icyo bayikoraho n'ibindi ngira ngo niko babitekereza ariko siko kuri ko uyu munsi polisi irimo kubikurikirana kugira ngo nyirayo abonete abe yayitwara nubwo bamwe batemera ibyo kuba amaruzi ariyo ntandaro yo kubiyikamya itavanwa imbere y'ibiro by'akarere ka Kamonyi bahuriza ku kubikwiye kuvanwa kukihateje umwanda gusa ngo ubuyobozi burimo bw'akarere ka Kamonyi bwamenyeshejwe kenshi kiyikamya ibangamye ariko ngo ntacyakozwe ari naho abaturage bahera bibaza impamvu idakurwa aha kandi bigaragara ko iteje umwanda Jean Baptiste Nkurunziza TV1